Yesu ashimwe cyane. Nishimiye kubana namwe muri aya materaniro. Amahoro y'Imana abane namwe mwese. Kubo tubanye bwa mbere nitwa Desire, ndi mwene so muri Kristo Yesu. Nishimiye kubakira abagize Agakiza Hope Family aho muri hose mu Rwanda no mu mahanga atandukanye. Nagira ngo nanone mbashimire icizere mwatugiriye mukemera kuza mu itsinda ryacu Agakiza Hope Family. Hanyuma nagira ngo mbashimire nanone imirimo tumaze igihe dufatanya muri uyu mwaka. Twasuye amatsinda atandukanye haba mu ntara, twakoze ihuriro riduhuza abenshi twari turi kumwe. Imana ibahe umugisha. Mwakoze imirimo yo gutabara abagize ibyago, mwishimana n'abagize ibyiza. Imana ibahe umugisha. Nagira ngo nanone nshimire komite dufatanya ku rwego rwo kuyobora uyu murimo, kandi nanone nshimire n'amakomite atandukanye ari ahari amatsinda yacu yose. Mwese Imana ibahe umugisha. Nagira ngo nanone mfate uyu mwanya mbakire muri uyu mwaka wa 2021. Imana izabahe imigisha yose kandi izabane namwe mu buryo butandukanye. Hanyuma nifuje ko dusoma Yeremiya 17 umurongo wa 7, hanyuma turageza ku murongo w'10. Haravuga ngo Yeremiya 17 umurongo wa 7, haravuga ngo hahiga umuntu wizera Uwiteka akamubera ibyiringiro, kuko azahwana n'igiti cyatewe hafi y'amazi gishorera imizi mu mugezi, ntikizatinya amapfa nacana, ahubwo ikibabi cyacu kizahorana itoto. Ntikizita ku mwaka wacanyemwo amapfa, kandi ntikizareka kwera imbuto zacu. Umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushukana, kandi ufite indwara ntiwizere gukira. Ninde ushobora kuwumenya ukuri? Njye Uwiteka ninjye urondora umutima nkawugerageza, nkitura umuntu wese ibihwanye n'inzira ze, uko imbuto ziva mu mirimo ye ziri. Amen. Reka dusenge. Data, mu izina rya Yesu, uyu mwanya uduhaye wo kumva ijambo ryawe turagushimiye, turakwinginze kugira ngo ubane natwe, uduhe ibihe byiza, wongere utubere ibyiringiro. Turagushimiye ko wagiye ubana natwe mu buryo butandukanye. Twarakubonye mu nzira zitandukanye, twarakubonye imvura igwa, twarakubonye izuba ryavuye, twarakubonye dushonje, twarakubonye duhaze, twarakubonye twambaye ubusa, twarakubonye twambaye, twarakubonye abantu batwanga, twaranakubonye abantu badukunda, twarakubonye mu mahoro, twarakubonye turi mu ntambara, twarakubonye mu bibazo bitandukanye. Turakwinginze ngo nanone wongere kutwereka mu maso hawe, wongere kuturema ibyiringiro. Ubuntu bwawe bubane natwe muri byose, mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Nongeye kubaha ikaze muri uyu mwanya wo kumva ijambo ry'Imana. Nagira ngo uyu mwaka twinjiyemo wa 2021, ico numva nabasaba ni ugufata ibyiringiro byacu byose tukabishira mu Mana. Ubundi Uwiteka niwe gupfa no kubaho, niwe mahoro yacu, niwe byiringiro byacu, niwe byose kuri twe. Iyo wakiriye Kristo ukamwakira nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe, uba uvanze ubuzima bwawe n'ubwe. Umuririmbyi yaririmbye ngo nduwe nawe n'uwanjye kugeza iteka ryose. Hanyuma uba wiyemeje kuba umukristo mu bintu byose, kandi kuzageza ku gupfa. Uba ufashe ibyiringiro byawe byose ukabishira muri we. Hanyuma kwivuza ni byiza, gukora ibishoboka byose ni byiza, ibyo Imana izagushoboza byose uzabikore, ariko ntuzakore ikosa ryo kumukuraho ibyiringiro. Ibyo uzageraho nk'umugisha ni byiza, ibyo Imana izaguha ibishimirwe, ariko n'ibyo utazageraho ntuzakore ikosa ryo kumukuraho ibyiringiro. Waba uhemutse kubera iki? Muba mwaragiranye igihango na Kristo, mwaragiranye isezerano, ari we mahoro yawe, ari we gupfa no kubaho kwawe. Mu by'ukuri icyo nagira ngo ngusabe, ntuzamukureho ibyiringiro. Umva uko Bibiliya ivuze. Haravuze ngo hahiga umuntu wizera Uwiteka akamubera ibyiringiro, kuko azahwana n'igiti cyatewe hafi y'ama. Ibi ni inyungu ziva mu kumwizera akakubera ibyiringiro. Uzahwana n'igiti cyatewe hafi y'imigezi y'amazi, gishorera imizi ku mugezi, kidashobora gutinya amapfa yacanye, ahubwo ikibabi cyacu kizahorana itoto. Ntikizita ku mwaka wacanyemwo amapfa, kandi ntikizareka kwera imbuto zacu. Nagira ngo mbabwire ko ibyiringiro ni mukuru wo kwizera. Habanza kwizera, hahiga umuntu wizera Uwiteka, hanyuma Uwiteka akamuhindukira ibyiringiro.
mu Baheburayo haravuga ngo ibyo byiringiro ngo tubifite nk'igitsikamutima ngo cinjira ngo kikagera mu rusengero aho Yesu yicaye ngo adutambira ibitambo mu buryo bwa Melikisedeki. Ni ukuvuga ngo hari ikintu gifashe ku mutima wa Yesu no ku mutima wawe citwa ibyiringiro. Ibyo bitandukanye no kwizera. Kwizera ushobora kwizera umuntu yenda akakubwira ati nzaguha amafaranga, undi akakubwira ati runaka yagusezeranije ati yo nanjye yarambeshe, bimwe wari wizeye akaba bigukuyemo. Ariko ibyiringiro ni ikintu kidashidikanywaho. Mu ijambo rimwe, ibyiringiro ni ubuzima. Ibyiringiro ni mukuru wo kwizera. Iyo urebye ibyiringiro biba byarivanze nawe. Umva uko Yobu yavuze. Yaravuze ngo nubwo Imana yanyica nzapfa nkiyiringiye. Aravuga ngo ibyiringiro byanjye ngo nzabisiga ku myugariro y'urupfu, ngo hanyuma ninzuka mbizukane. Uzi kugira ibyiringiro kugeza ubwo wumva nubwo uzapfa uzazuka. Nibyo bigize abera b'Imana, nuko umunsi umwe nubwo tuzapfa hari umunsi umwe tuzongera tukazuka. Nibyo byiringiro dufite. Yesu ashobora kuza tukamubona ahagaze ku bicu kandi ataranaza tugapfa. Turabizi ko aho tuzaborera Imana izabihazi. Impanda nivuga tuzaba aba mbere kuzuka, hanyuma abazaba bakihari bahindurwe badukurikire. Ibyo nibyo byiringiro by'abantu b'Imana. Ubundi ibyo twiringiye amaherezo yabyo aba ari meza, ntabwo bizadutenguha. Kandi ikindi nakubwira, uwo twiringiye araruta ibyo twiringiye. Iyo ufashe ibyiringiro byawe ukabishira muri we, hanyuma ibyo wiringiye ko azagukorera biba ari bito ukurikije uwo wiringiye. Ni ukuvuga ko arimwo byose, ashobora byose, abera hose icyarimwe, ntagira ikimunanira. Ibyo ataraguha si uko akwanga, ahubwo ni uko bitarageza igihe yenda. Mu by'ukuri uwo wiringiye iyo byahindutse ubuzima, ibyo byiringiro bigahinduka ubuzima, ntacagutandukanya n'urukundo rwa Kristo Yesu. Byaba amapfa, byaba inzara, byaba inkota, byaba kwambara ubusa, byaba akaga, byaba amakuba, nta kintu na kimwe cyagutandukanya n'urukundo rwa Kristo Yesu. Kubera iki? Ni wowe wiringiye, ni wowe washizemo ibyiringiro. Abana azaguha, imodoka azaguha, akazi azaguha, amagara azaguha, n'ibindi byose ni bito ukurikije uwo wiringiye. Rero Bibiliya tubwiye ngo hahirwa umuntu wizera Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro. Abantu badukurikiye hano batarakizwa, nagira ngo mbinginge, nta kintu kiryoshe nko gufata ubuzima bwawe ukabushira muri Kristo Yesu. Ashobora kuguha kwishima nta gishimishije kihari, ashobora kuguha amahoro kandi uri mu mahoro make, ashobora kuguha ubuzima ntudeprime, ntugire stroke, ntubeho ufite agahinda gakabije, ukajya wumva ufite amahoro kandi mu by'ukuri uri mu bintu biteye ubwoba. Erega n'abera ba mbere niho banyuze. Bajugunyiwe intare, bakirejwe inkerezo, batwikishijwe umuriro, bambuwe ibyabo byose, bari bambaye ubusa, bazerera mu bihanamanga no mu mashamba. Isi ntibyari bikwiriye ko bayibamo, isi yarabangaga, ariko bari bafite amahoro, bari bafite ibyiringiro kugeza ubwo bapfuye bagihamya ibyo bemera. Rero ibyiringiro ni ikintu cy'ingenzi tudakwiye gutakaza. Hahirwa umuntu wizera Uwiteka, Uwiteka akamuhindukira ibyiringiro. Ntabwo nzi imyaka umaze mu gakiza, ariko iyo waba umaze yose ukwiye gutera intambwe kugeza ubwo Uwiteka ntibigarukire mu kumwizera gusa, ahubwo Uwiteka akaguhindukira ibyiringiro. Nugera kuri urwo rwego rero uzahwana n'igiti cyatewe hafi y'amazi. Igiti cyatewe hafi y'imigezi y'amazi ntigishobora kwiganyira, kuko aho gishorera imizi ni muri we. Ntikiganyira ngo amapfa yacanye. Nubwo ahandi hose haba hari ubutayu, cyo kizakomeza kugira amakakama n'itoto, kuko aho cyatewe ni heza. Dukwiye gushorera imizi muri we, tugashorera imizi mu ijambo ry'Imana, tugashorera imizi mu masezerano ye, tugashorera imizi mu masengesho, tugashorera imizi mu gukorera Imana, mbese tukirunda umuriro. Uzi ko Bibiliya iravuga ngo Samweli ngo uhereye i Dani kugera i Berisheba ngo byamenyekanye ko yarundukiye ngo mu buhanuzi bw'Uwiteka. Ni ukuvuga ngo kuva i Rusizi kugera ku Rusumo byari byaramenyekanye ko yarundukiye mu buhanuzi bw'Uwiteka. Erega kimwe mu bitwica, hari igihe dukizwa nabi, hari igihe dukizwa twisondetse. Ntufate ubuzima bwawe bwose ngo wirundumurire muri we, abantu bazamenye ko mbese wapfuye. Hari umusore umwe yajyaga asambana n'umudamu, hanyuma uwo musore arakizwa, afatwa n'umuriro w'umwuka wera,
noneho wa mugore aramuhamagara ari ku musozi wo hakurya, aramubwira ngo ngwino dukore bya bindi. Ahita aramubwira ngo yo, ngo mbese ntiwamenye amakuru ngo uwakora bya bindi yarapfuye, ngo ntabwo akihari. Mbese hari gukizwa ni ugupfa nyine, ni ukwirundumurira muri we uhereye i Dani kugera i Berisheba, bakazamenya ko warundukiye muri we, Uwiteka akubereye ibyiringiro. Imana ishimwe cyane. Bakazamenya ko warundutse, wabaye muri we, Uwiteka yakubereye ibyiringiro. Abantu bakubwira inama yo kujya mu bapfumu, n'abakubwira ko hari ukundi wagerageza, no kujya kwigerageza hanze, no gukora bya bindi byose, no kwanga abantu bose, ibyo bintu byose bakazamenya ko warundukiye muri we, kuburyo kuko iyo wapfuye nyine. Nese reka nkubaze, intumbi buriya yamenya ko yambaye ubusa? Intumbi se wayiseka ikabimenya? Intumbi se yamenya ko iri hakonje cyangwa hashushe? Ese ubu intumbi yamenya ko iri mu nzu itagira amakaro? Ubu si intumbi yamenya ko, mbese iyo umuntu yapfuye hari ibintu biba bitakimugerageza mu by'ukuri. Impamvu nyine bikuremerera ni ikigero cyo gupfa ugezeho. Hari abantu bapfuye rero amatwi asigara yumva amagambo bamuvuze, ayo magambo aramubasha, ayo magambo mu by'ukuri atugaragariza ko yapfuye, ariko amatwi aracumva mu by'ukuri. Hari abandi bantu rero dufite bavuga ko bapfanye na Yesu, ariko ururimi rwabo rurakeba, akubwira ijambo ukazarigwara umwaka. Hari abandi bantu nabo bapfuye, ariko hakaba hari ibice bimwe na bimwe bitapfuye. Muri Egiputa barabwiye ngo nimujye umwana w'intama n'iminono yawo n'ibyo mu nda, ntagire ico muzasiga. Ico muzasiga cyose muzacose, muzagitwike, nta cagombaga gusigara ku mwana w'intama. Ese wizeye Uwiteka kubera ibyiringiro kuri uwo mwana w'intama wariye n'amatwi, wariye n'amaso, wariye n'ururimi, wariye n'ubwonko, wariye n'iminono, wariye n'ibyo mu nda nubwo bisharira. Nagira nkubwire ko hahiga umuntu wizera Uwiteka akamubera ibyiringiro. Icyo navugaga ni uko dukwiye gufata ibyiringiro byacu byose tukabishira muri we. Igihe ibyiringiro byacu bizaba biri muri we, tuzoroherwa kuko tuzaba tumeze nk'abari mu kinya, tukazashiduka Imana yatugiriye neza, tugashiduka Imana yadusubije. Hahiga umuntu wizera Uwiteka akazamubera ibyiringiro, uwo azahwana bingana n'igiti cyatewe hafi y'imigezi y'amazi. Erega izuba ryaravuye, mbese bimeze nabi hanze aha. Izuba ryaravuye pe, ibibazo ni ibibazo, kubyara ni ikibazo, kutabyara ni ikindi kibazo, gukena ni ikibazo, gukira ni ikindi kibazo, gukundwa ni ikibazo, kwangwa ni ikindi kibazo. Mbese ibibazo birahari. Izuba ryaracanye, nta namwe hataba ibibazo. Ahubwo reka mbabwire ubuhungiro bwiza, ni ukwizera Uwiteka akakubera ibyiringiro. Aho niho honyine ushobora kuzahorana itoto. Hari igihe ubona umuntu ukabona afite byose, afite n'ibirenze ibyo wakwifuza, ariko ukabona nta toto, ukabona ahorana iminkanyari, ukabona aravuga nabi, ukabona afite umujinya udasobanutse, ukibaza uyu muntu uko afite byose habuze iki? Nyene nuko atatewe hafi y'imigezi y'amazi ngo agire itoto. Hari igihe umuntu yibwira ngo wampa ibi ngo nibwo oya, mu by'ukuri nagukuriye inkoni ku murima. Icyo nakubwiza ukuri, gushorera imizi mu Uwiteka nibwo uzahorana itoto. Muri Kristo Yesu hari ubuzima, umuntu agira itoto. Yesu yaravuze ngo uza muri njye ngo azabona uguri. Hanyuma Yesu yavuga muri Yohana yaravuze ngo niwe muzabibu w'ukuri, kandi data ni nyirawuhingira. Hanyuma natwe turi amashami. Bitewe n'aho twashoye imizi dushobora kugumana itoto, dushobora kugira itoto, twaba twasubijwe cyangwa tutarasubizwa, dushobora kugira itoto bigakunda. Kandi nta nubwo twakwita ku mwaka amapfa yacanyemo, kuko tuzagumya kwera imbuto. Abazadusanga bazasanga tutarabyara, kandi tukigira urukundo, tukigira amahoro, tukigira ibyishimo, tucihanganye, tukiri abagwaneza. Mbese tuzakomeza kwera imbuto. Nta mpamvu yo gutera imbuto ngo nuko tutarabona ibyo twasabye, kuko Bibiliya tubwiye ngo dushizeho ngo twere imbuto, ngo kandi imbuto zihoraho. Ibi ni ibintu by'ingenzi cyane. Ibyo rero tubiheshwa n'iki? Nuko twizeye Uwiteka akatubera ibyiringiro, tubishobozwa naho twashoye imizi. Reka mbabwize ukuri, umuntu utarashorera imizi kuri iyi migezi y'amazi ngo yumve ubwo buryohe, agira itoto, mu by'ukuri sinamurenganya. Yesu yabwiye Umusamariyakazi ngo unywa amazi nzamuha azamuhinduka mu isoko,
azahita amukiza inyota y'abagabo, azamukiza inyota n'ibindi n'ibindi. Hari ibintu byinshi abantu benshi bafitiye inyota kandi bumva ko babibonye baba basubijwe. Ni byiza gusubizwa, ni byiza kubibona, ariko ntibimara inyota pe. Kubyara abana ntibimara inyota, kubaka inzu nziza igeretse ntibimara inyota, oya gutura muri Amerika ntibimara inyota, gutunga imodoka ya miliyoni 100 ntibimara inyota pe. Hari abazifite birirwa biyahura. Ntabwo kugira konti iremereho amafaranga ntabwo bimara inyota. Ni ukuri ni Yesu umara inyota wenyine. Hahirwa umuntu wizera Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro. Uwazabona n'igiti cyatewe hafi y'imigezi y'amazi, gishorera imizi mu migezi, ntikizatinya amapfa yacanyemo. Ikibabi cyacu kizahorana itoto. Nagiye mperekeza abantu abakiranutsi batashe, nkareba umunsi mukuru tumukoreye, nkavuga Mana uzampe gupfa nk'abakiranutsi. Uzi ko Bibiliya ivuga ngo umukiranutsi ngo icyo azakora cyose ngo kizamubera cyiza, ahorana itoto. Niyo yapfuye biba ari byiza. Ubona bera bamuririmbira, ubona mu by'ukuri hari ukubaho kw'Imana kumuherekeje, ukabona aherekejwe nk'umukiranutsi. Yewe nkwifurije kugira itoto mu Mana. Ibyakumishije birahari, amagambo wumvishe yarakumishije, ibyo wahuye nabyo byarakumishije, imyaka umaze mu kigeragezo yatumye wuma, ariko nagira ngo nkwifurize kugira itoto muri mwaka wa 2021. Imana iguhe kugira itoto, Imana iguhe kugira itoto kandi bizaba byiza. Hanyuma umva ukuntu Bibiliya yavuze ku murongo w'9, havuze ngo umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushukana. Uzi ko hari igihe umutima ugushuka ukahubwira ngo ariko ngo waciye ku ruhande ngo hari ukuntu wabigenza, ngo hanyuma ngo use ngo ntuzaga kukihana bakakubabarira. Umutima urusha ibintu byose gushukana. Hanyuma se impanda ivuze, hanyuma se upfuye wabyazagenda bite? Usibye ko n'ibyo twita ibisubizo bivuye mu byaha ntibizana amahoro. Umutima uruta ibintu byose gushukana. Hari igihe umutima ugushuka ukahubwira ngo ariko ngo use ngo abadasenga bose ntibabaho, ngo wirirwa wiyiriza wicisha inzara. Ese ubuzima budasenga bwashoboka bute? Ubuse umuntu yahagarika guhumeka akabaho? Oya, ntidushobora gushorera imizi ku Uwiteka tudasenga, ntibishoboka. Umutima urusha ibintu byose gushukana. Kandi mwibuke ko niko byatangiye. Satani yitwa umushukanyi, azana amosha. Bibiliya avuga ngo ntuduhane mu bitwosha ahubwo udukize umubi. Ibi bizanwa n'umubi. Umutima w'umuntu ushobora kukubwira ko wabaho udashoreye imizi ku Uwiteka, ukabaho Uwiteka atakubereye ibyiringiro, ukabaho utizera Uwiteka, ni umutima ugushuka pe. Umutima urusha ibintu byose gushukana, ukubwira ngo ntaco. Satani yabwiye Adamu na Eva mu ngobyi ya Edeni ngo erega ngo Uwiteka yarababeshe, ngo buriya mukiriye ngo mwahita mugira ubwenge nk'Imana. Yarababeshe. Umutima urusha ibintu byose gushukana. Kandi Bibiliya tubwiye ngo ufite indwara ntiwizera gukira. Umutima ntuzakubeshe ngo ujye mu bapfumu, ngo erega ngo nabo ngo barasenga. Hari ukuntu nyine basigaye bavuga ngo n'abavuzi ngo b'abagorozi ngo nabo ngo barasenga, ariko mu by'ukuri bikaba ari umwuka w'ubupfumu, akaba agiye mu bapfumu. Yego hariho abantu bavura mu miti, bavurisha imiti ya gakondo badafite ikibazo, batabanza kuzana imitongero n'ibindi n'isake y'umweru cyangwa se na bya bindi byose batongera, ariko abenshi bajya mu bapfumu. Ndabizi ko hari abakristo bajya mu bapfumu. Umutima uruta ibintu byose gushukana. Ndakwinginze ntuzajye mu bapfumu. Hanyuma umutima ntuzanagushuke ngo ube ubicihebe, ujye ubaho wumva waranze abantu bose, wararakariye abantu bose, wumva abantu bose bakwanga, wumva nta n'icyiza ukwiriye. Ibyo nabyo umutima uzaba ugushutse, kuko ibyiringiro byacu ntibishingiye ku by'Imana iduha, ahubwo ushingiye ku Mana ibitanga, kuko niyo soko y'umugisha. None se usibye isoko ibindi wazabikurahe? Umutima ntuzagushuke ngo ujye gusambana. Uzaba utakaje ubugingo buhoraho, uzaba utatiye igihango, uzaba wishe isezerano, uzaba uvuye mu muhamagaro wawe. Umutima urusha ibintu byose gushukana, kandi ufite indwara ngo ntiwizera gukira. Reka mbabwize ukuri, iyi ndwara yitwa kamere kuva kuri Adamu twese turayifite. Iyo ugiye mu mwuka kamere irasinzira, ariko nta hantu iba yaragiye, iba ikihari. Niyo mpamvu umuntu akwiye kwitonda, kuko kamere iba iri hafi aho irekereje. Bibiliya tubwiye ngo ufite indwara ntiwizera gukira. Kamere izapfa nyirayapfuye. Umunsi mwumvishe navuye mu mubiri sinzaba nkigwana na kamere, ariko igihe cyose nkihari binsaba kuyitsikamira. Hanyuma kandi ntabwo ngo ninde ushobora kumenya ukuri, bihora bihindagurika.
hano hepfo havuze ngo njye Uwiteka ni njye urondora umutima nkawugerageza, nkitura umuntu wese ibihwanye n'inzira ze, kuko imbuto ziva mu mirimo ye ziri. Reka mbabwize ukuri, icyaha ni ukubiba imbuto. Iyo ukoze icyaha uba ubibye imbuto kandi uzasarura, kandi murabizi ko iyo umuntu agiye gusarura asarura ibiruta ibyo yateye. Utera ikigori kimwe, akabuto kamwe k'ikigori kikazaheka bitatu. Hari igihe umuntu akora icyaha yumva ari ibisanzwe ntamenye ko agiye kubiba imbuto. Hanyuma Bibiliya yavuze ngo ni njye Uwiteka, ubwo byumvikane ko ibyacu Uwiteka bikurikiranira hafi. Ni njye urondora umutima nkawugerageza. Uwiteka ajya agerageza umutima, akawugerageza mu gicugu cya nijoro, akawugerageza mu byo utekereza, akawugerageza mu byo ugambirira, akawuhindukiza, akamenya ibiri mu ndiba y'umutima. Nubwo bakubona useka, bakabona uririmba, bakabona ukorera Imana, Uwiteka agaragura umutima akamenya ibiwurimo. Hanyuma ngo akaba yiteguye kuzakwitura ibihwanye n'inzira zawe. Akabazo kamwe k'amatsiko: Uwiteka twituye ibingana n'ibyo dukora twakwishima? Niba tutakwishima rero ni byiza ko duhindura, hanyuma Uwiteka tukamugira ibyiringiro, akaba uwa mbere mu buzima bwacu, muri byose akatubera ibyiringiro. Ibyiza bizavamo ni uko tuzahorana itoto, kandi tuzashorera imizi ku migezi, kandi tuzakomeza kwera imbuto. Imana ibahe umugisha muri uyu mwaka wa 2021. Uwiteka azababera Imana, Uwiteka azababera ibyiringiro, kandi niringiye ko muzagera ku migisha yose Imana itanga. Murakoze, reka dusenge. Niba hari ahantu wacitse intege, niba hari aho wateshutse inzira, niba ibyiringiro bitangiye kugushirana, niba kwizera Uwiteka wumva utangiye gucika intege, umubwize ukuri gusa, umubwire ngo ni wowe byiringiro byanjye kandi yiteguye kubana nawe. Data, mu izina rya Yesu, sengeye buri wese ngo umubere ibyiringiro, kandi aho yagize ibyiringiro bike bigatuma hari amakosa amwe n'amwe yagwamo, umubabarire. Amaraso yawe atubere umwambaro, udutsindire ku bw'ineza yawe, utube hafi kuko udukunda, udukorere byose kuko uri Imana nkuru. Mu izina rya Yesu Kristo, amen.